inkera y'ingagi. Ubuzima bw'ingagi muri rusange, uko zibayeho mu cyanya cyazo. Ubuzima bw'abantu baturiye parike y'Ibirunga, abafite aho bahuriye no kubungabunga urusobe rw'ibinyabuzima by'umwihariko ingagi zo mu Birunga, byose ni mu kiganiro Inkera y'Ingagi, Gorilla Catch Night. Inkera y'Ingagi ni buri wa kane isamo ya za nimugoroba kugera isambiri. Inkera y'Ingagi, wow, ibyiza bitatse u Rwanda. Umugoroba mwiza kuri mwese, mukomeje guhitamo kumva Energy Radio, radio ikitegererezo, radio ukurikirana binyuze kuri murandasi cyangwa se kuri internet. Yo wanditse www.energy.rw, aho waba uherereye hose ku isi. Tuvuga ku isi, wumve ko niyo waba uri mu Rwanda, niyo waba uri mu ntanze z'urugo, aho waba uri hose ushobora kutwumva ukoresheje murandasi, akaba ari radio ushobora kumvira aho waba uri hose ku isi. Abari mu Rwanda ushobora kwibaza ati se ni radio ivugira kuri internet? Oya da, ntabwo ivugira kuri internet gusa, ahubwo kubera ko dufite n'imirongo ya FM, dufite imirongo ya FM duvugiraho, niyo mpamvu twitwa radio y'ikitegererezo. Ku bantu bari mu ntara y'amajyaruguru cyangwa se mu bice by'amajyaruguru y'u Rwanda, urushinge rw'inyakina amajwi ntirukave kuri 88.8 n'ibice 8 FM. Hanyuma abari mu mujyi wa Kigali, abari mu burasirazuba bw'u Rwanda, ndetse n'abari mu majyepfo ashyira burasirazuba bw'u Rwanda, urushinge rw'inyakira amajwi yanyu murishyire kuri 93.3, nyamuneka uyumvire radio y'ikitegererezo. Abari mu burengerazuba bw'u Rwanda, radio wakumva ukumvura nezerewe, ukumva ibiganiro byiza kandi byigisha, ishakire ku 107.3, shyira urushinge ku 107.3, cyangwa se ubwire mugenzi uti nyamuneka ushyira ku 107.3, ubashe kumva ikiganiro utasanga handi. Nkuko indangakiganiro rero yamaze kubikumvisha cyangwa se yabisobanuye, twinjiye mu mwanya w'ikiganiro Inkera y'Ingagi n'urusobe rw'ibinyabuzima. Murabizi ko yari kuwa kane guhera ku isaha y'isamwe kugeza ku isaha y'isambiri z'umugoroba, tuba twinjiye muri iki kiganiro aho tuganira, tuba twahereye kare tukidagadura, tukaganira, tukamenya amakuru, tukumva umuziki, ariko se ibidukikije byo tubihuhuhe mwanya. Niyo mpamvu Energy Radio y'ikitegererezo yahisemo umwanya ungana n'isaha yose kuva kuwa kane kuva ku isaha y'isamwe kugeza ku isaha y'isambiri, tuganira ku binyabuzima, tuganira ku rusobe rw'ibinyabuzima, tuganira ku bidukikije muri rusange, tuganira ku buryo twabibungabunga, akamaro bidufitiye. Ese ubundi nubwo mbere yuko tubibungabunga turabizi neza, turabisobanukiwe? Nitwa Nkindi Patrick, mumaze kumenyera kandi gitura turi kumwe muri iki kiganiro, ariko kandi ntago ndabandi ngiye kora ko ndaza kubana namwe, ndaza kubana namwe binyuze ku mirongo ya telefone yacu ni 0 7 8 3 2 11 11, cyangwa se 0 7 2 3 7 2 9. Uraza no kunyura kuri page yacu ya Facebook, kuri page yacu ya Facebook urandika Energy Radio 88.8 FM, urahita iyo fanamani nyuguti nkuru
ni nyuguti nkuru hanyuma urahita ubona poste twashyizeho ubutumwa buguha ikaze ndimo kubireba bumazeho iminota isaga 19 twaguhaye ikaze kugira ngo utangire kwitegura kuza kuganira natwe kudusangiza ibitekerezo uyu munsi kubera ko nzi neza ko abantu benshi mushaka kusobanuza byinshi kuri iyi nyamaswa cyangwa se kuri iki kiremwa kuri kinyabuzima ubutumwa nk'ubwo ubwinshi uyu munsi ndi busome n'uburi buturuke kuri Facebook birashoboka ko ndaza kwitaba telefone imwe cyangwa ebyiri ariko ubutumwa bwinshi ndi busome n'ubuturutse kuri Facebook unyura kuri Facebook rero uduhe igitekerezo kugira ngo tuze kubana nawe mu kiganiro kanongere mbahikaze mu kiganiro inkera y'ingagi n'urusobe rw'ibinyabuzima nshimira abamaze kutwereka ko mudukurikiye kuri page yacu ya Facebook ubutumwa twamaze kubona rwose burimo bwa bagenzi bacu bari mu bice bitandukanye by'igihugu harimo ambasaderi Bill Gates ku Kagihanga ubutumwa bwawe nabubonye turaza kubana witwa Bella Kabanyana turaza kubana muri iki kiganiro ubutumwa bwawe nabubonye Labano mu Rwungo turaza kubana Niragire Sylvestre turi kumwe Maniriho Gisa Frederic turi kumwe rwose Mugisha Bades turaza kubana Emmanuel Sugira turaza kubana Bireme Sidage turaza kubana Jean Claude Mugisha turaza kubana ni benshi cyane Eric Vikram Niyonsenga n'ukuri ndi kukubona ni Philippe n'abandi ubutumwa ndakomeza kugenda nakira menya ngo nibande turi buze kubana muri iki kiganiro ariko nkuko mbikwibutsa nyamuneka nyarukira kuri page yacu ya Facebook kugira ngo uyu munsi tuze kubana tunyizeye kuri urubuga nkoranyambaga biraza kutworohera kubera ko nkurikije ibyo nateguye ndaza kwitaba telefone nkeye ndaza kwitaba telefone nkeye ariko ntago ndi bubasige mwenyine kubera ko simuri abantu banjye uyu munsi rero mwakubaza ngo turaza kuganira kuki ubusanzwe habaho ubwoko bwinshi bw'inyamaswa hari inyamaswa ziba ari nini urugero nk'inzovu ziba nk'intare izo twita ngo ni nini hari inyamaswa nini rwose ubona ukabona ni nini hari iziba ari ntoya ariko ziri mu kigero zigeranyije urugero nk'ihene urugero nk'imbwa tukamanuka tukagera ku mapusi tukamanuka noneho hari n'izindi ziba ari ntoya cyane ibinyabuzima ari bito cyane ariko bitarabana none duto dutoya urugero naguha buriya ntabwo bavuga ko imbeba ingana n'ihene ntago wabishyira mu gatebo kamwe byanga byakunda kimwe bavuga ngo iki ni kinini akangaka ni gatoya rero mu nyamaswa ntoya habamo inyamaswa yitwa ikinyogote ese waruzi ikinyogote ugicyumva bakivuga ubumva ari igitutse gusa ngiye njya kumenya ikinyogote bwa mbere abakenshi bakunda kubitukana ari abantu ujya kuvuga ngo dore ko areba nk'ikinyogote cyangwa se ngo dore ngari gukota sinzi gukota nimba muzi byari byo kunyunguta ngari kunyunguta nk'ikinyogote ngo dore ko areba nk'ikinyogote nimba warabitutswe menya ko nanjye nigeze kubitukwaho nyamuneka wihangane tuze kubana muri iki kiganiro ikinyogote rero rya jambo umva bakunda kuvuga cya gitutse umva bakunda gutukana ya nyamaswa bakunda kuvuga ni nyamaswa ki ni ikinyabuzima kimeze gute ni igikoko kimeze gute nicyo turaza kuganiraho uyu munsi mu kiganiro inkera y'ingagi n'urusobe rw'ibinyabuzima ikinyogote urakizi ukizi hiki ese umva kimeze gute ese nta mutse kukigirira ese hari cyo cyaba kitumariye
ntucikwe n'ikiganiro inkirengagi n'urusobe rw'ibinyabuzima. Igitekerezo cyawe nyamuneka nyarukira kuri Facebook nze ko gisoma. Ubusanzwe ikinyogote ni inyamaswa kandi ibarizwa mu muryango w'inyamabere. Ni inyamaswa y'inyamabere ibarwa mu kiryo mu cyo twakwita ikiryango kitwa Ernakaine. Ernakaine ubwo ni nko mu gifaransa ariko noneho mu zandimi z'inkomora jambo bazita Ernakaine. Uyu muryango nawo kandi ukomoka mu kindi kiryango cyagutse kinyamaswa zijya kumera nk'izi ngizi, bese nka kwakunda kuvuga ngo hari umuntu hakaba n'ikiremwa muntu. Iki kiryango cyagutse kinyamaswa zijya kumera zo mu muryango wa Ernakaine kitwa Elipotarium, Elipotarifam, Elipotarifam Ernakaida, Ernakaidai. Aya mazina n'ay'abafilozofe, aya mazina n'ay'abaganga, aya mazina n'ay'abahanga pe. Rero hariho amoko agera kuri 17 y'ubwoko bw'ibinyogote. Ushobora kuba hari ikinyogote wigize kubona cyangwa se ukumva bakivuga, ukumva bahari ko bakibona, harako wigize kubona cyangwa se wigize kukibona ku mashusho kabona birajya gutandukana kwibaza ese niki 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 nicyo cyangwa nakiriya nicyo ko bidasose ko bidateye kimwe. Ariko habaho amoko agera kuri 17 y'ubwoko bw'ibinyogote. Aya moko dukunda kuyabona cyangwa se akunda kuboneka mu bice by'Uburayi. Mu bice byose by'Uburayi hashobora kubonekamo ibinyogote. Mu bice bya Aziya habonekamo ibinyogote, muri Afrika ibinyogote turabigira, ndetse yewe no mu Rwanda ibinyogote birahaba cyangwa se byahaba cyangwa se byahaboneka. Nanone kandi ibinyogote byinshi bikunda kuboneka mu gihugu mu birwa, urugero nk'ikirwa kitwa Nouvelle-Zélande habaye ibinyogote. Hari ibirwa udashobora kubona ibikoko runaka cyangwa se inyamaswa runaka cyangwa se inyabuzima runaka bitewe n'uburyo byitaruye ibindi bihugu, ariko ikingirwa cyitwa Nouvelle-Zélande cyangwa se New Zealand ni ikirwa gishobora kubonekaho ni inyamaswa cyangwa se ubwoko bw'ikinyabuzima bwitwa ikinyogote. Ikinyogote ni inyamaswa ngufiya ntoya ariko kandi y'inyamabere. Ikinyogote gishobora kuba cyagira amabara atandukanye. Hari aho ushobora gusanga hari ubwoko bw'ibinyogote bifite utubara tw'umweru cyangwa se bijya kwereruka. Ushobora kubona ikinyogote giye kugira ibara rijya gusa nk'umutuku, singita umutuku nk'uw'amaraso, ariko ukabona kirasa nk'ikijya gutukura, umutuku wijimye ikuntu. Hari nanone rimwe na rimwe ushobora kubona ikinyogote kijya gusa nk'ikigina, gifite amabara ajya gusa nk'ikigina, cyangwa se ugahura n'ikinyogote gifitemo amabara y'umukara. Ibi byose nubibona ntuzavuge ngo buriya wasanga atari cyo, oya ni ibinyogote. Iyo ukitegereje neza mugikubita n'amaso cyangwa ukitegereza mu maso, niyo mpamvu navuze ngo munyarukire kuri page yacu ya Facebook uraza guhita ubonaho ifoto twashyizeho. Hari agafoto keza k'ikinyogote rwose uraza guhita ukabona nimba utarunakizi, nimba bajyaga banakikubwira ukumva ntago urimo kwibaza ukuntu cyaba giteye. Nyarukira kuri page yacu ya Facebook urahita ubona ifoto y'ikinyogote uhita uvuga uti eh, kumbi ni iki ngiki bari kuvuga, ni iki ngiki turi kumva. Ni inyamaswa rero ukimugikubita n'amaso cyangwa se ukiyibona, hari ibintu by'ibanze ushobora kuzayibonaho. Ikintu cya mbere uzayibonaho, izaba ifite amahwa. Ni inyamaswa ifite ibintu twakwita nk'amahwa, twakwita nk'amacumu, ibifiteho utuntu tumeze nk'utugufwa, reka tutwite amahwa, tureture kandi dufite amabara meza cyane arimo umweru n'umukara. Uzahita ubona ikintu cya mbere uyibonaho ni amahwa afite ibara ry'umweru n'umukara. Ni amahwa menshi cyane, ndaza kukubwira umubare wayo. Ikindi kintu uzayibonaho ni umunwa ujya kumera nk'uwifuku cyangwa se umunwa ujya gusongora nk'uko ubona ingurube imeze, ariko noneho uwo ubureba hasi kandi mu maso hayo haba hari iteka ryose. Aho wayibona hose ibifite mu maso hijimye. Ni inyamaswa ukabona ntago iteye ubwuzu pe, ukabonera kanganye nubwo ari gatoya, ukana karasa nk'agakanganye gafite amaso hijimye, gafite amaso ateye ubwoba ku buryo ukabona aka kantu niyo nagakoraho kandya. Gusa muri rusange ni inyamaswa y'inyamahoro kubera ko ntabwo iryana.
ntabwo ikinyogote kiryana ntabwo ukikubonye uretse kwirinda cyangwa se kikaba cyagerageza kwirwanaho ariko ubusanzwe ni inyamaswa ushobora kugenda ugatoro ugaterura ugasigasira rwose ni inyamaswa y'inyamahoro. Kona bikubwiye ni inyamaswa izwiho kuba twagira icyo twita uruzitiro cyangwa se ifite uruzitiro rushinze ku mugongo wayo byakugora gukora ku mubiri wayo kubera ko ifite amahwa. Iyo bibanye ngombwa rero aya mahwa irayifashisha mu rwego rwo kwirindira umutekano. Igice kinini kimirire yazo cyangwa se kimibereho mu bijyanye no kurya kiganjemo udukoko dutoya urugero nk'inyo kirya tundi dukoko twita centipede ibinyamwihina ibinyamunjonjorerwa idusimba dutoya imbeba ibikiri rwose rimwe na rimwe utuyoka dutoya nk'ibiryambeba birumira habiri za nzoka zikiri nto z'ubwoko butoya. Ntabwo twavuga ko tuvuga ngo iyi nzoka ntabwo twavuga ko kishobora kwifasha inshira cyangwa se impiri. Oya ariko nanone hari ubwoko bw'inzoka butoya urugero nk'ibyitwa ibiryambe bamurabizi ibyitwa birumira habiri urabizi ziriya nzoka ntoya zishobora kuba zaba ibiryo kuri iyi nyamaswa yitwa ikinyogote. Ibinyogote bigira ntago ari inyamaswa nini cyane ni gatoya pe kigira uburebure iyo cyabaye kinini gishobora kugira uburebure kugeza nibura kuri santimetero 30 urumva santimetero 30 z'uburebure ni ukuvuga ni ka karate ko muri set matematikari abana bajyana kwiga ka karate abana bajyana kwiga kaba kari muri ka box cyangwa se ka karato k'icyuma iyo wange yo santimetero 10 kuko kari karate kagira santimetero 20 urumva ko ikinyogote ntago ari kinini kiba kingana na kariya karate wongeye izindi santimetero 10 cyangwa se ugatera pate ibyo twita pate imwe n'igice. Nanone urumva ukuntu kangana ntabwo kagira ntabwo karemera kubera ko gafite uburemere agato ubwoko bitewe n'ubwoko ntago zingana nko nakwiko bigabanyije mu bwoko bugera kuri 17 bitewe n'ubwoko ikinyogote hari ubwoko bugira amagarama 155 kaba ari gatoya pe hari ubwoko bw'utunyogote dutoya twororerwa mu nzu twabazungu bakunda kuba bafite kubera ko iburayiho ndaza kubabwira impamvu mvuza abazungu. Nanone kandi ubwo n'ubwoko bw'utunyogote dutoya ariko abantu n'ubwoko bw'ibinyogote bitwavuga ko ari binini ubwoko bw'unyogote binini byo nibura bishobora kugeza ku kiro bishobora gupima ikiro n'amagarama 588 bitewe n'ubwoko. Birumvikana ko haba harimo ibifite ikiro kimwe hari ibigira ibiro amagarama za 700 za 800 bigendanye n'ubwoko uburemere buba buri hagati y'amagarama 165 kugeza ku 588. Ikinyogote iyo kirimo kwigendera mu buzima bwacyo busanzwe gishobora iyo ngo kitarimo guhiga cyangwa se guhigwa kigendera gituje kwa kuri nawe uvuga utereka ntembe ntembera muri karitsiye niko nabyita. Ikinyogote gishobora gukora ibirometero bigera kuri 2 mu gihe cy'umunsi wose ku munsi gishobora gukora ibirometero 2 icyo gihe ngo kiba kirimo kugendera ku muvuduko wa metero 2 mu isegonda hari igihe ngo gishobora iyo reko ngo kirimo kwihuta gishobora gukora umuvuduko wa metero 2 mu isegonda kiriruka koko ni kimwe mu bintu bizi kwiruka ariko ikibazo cyacyo ngo ntago gishobora kurenza ibirometero 2 gishobora kuruha kigahagararaho ngaho. Ikinyogote none ikindi kintu wakimenyaho nuko ikinyogote buriya ntago byakugora kukibona ku manywa kubera iki kubera ko nijoro nibwo ibinyogote bikora nibwo bijya gushaka ibyo kurya nibwo bijya guhiga nibwo bitangira ubuzima bwabyo bwa buri munsi hanyuma ku manywa rwose amanywa yose kuva saa 10 n'ibyiza mu itoro kugeza n'iz'umugoroba ikinyogote kiriryamira amanywa yose kiba kiryamye ibinyogote bikora nijoro. Niba warigize kukibona ku manywa menye ko sinzi mvugo ndi gukoresha ariko ubwo wabonye byari bitunguranye ngewe nkibona nakibonye ari ku manywa ariko byari bitunguranye. Thank you.
ikinyogote rero gikoresha ya mahwa ya mahembe ya macumu bya bintu bishinze ku mugongo warwo mu rwego rwo kwirinda no kwirwanaho. Ikinyogote gishobora kwitabaza ibyo bintu nk'ibirwanisho kikayamahwa kikayajagarika ku buryo udashobora kukigeraho. Biragoye kubona inyamaswa runaka yishe ikinyogote kereka iyo bitunguranye cyangwa se yamahwa yagishiranye yamacumu yacyo yagishiranye namahwa ariko atapfa gushira kubera ko ari hagati bitewe n'ubwoko bw'ikinyogote kiba gifite amahwa ari hagati y'ibihumbi bitatu n'ibihumbi bitanu ku mugongo. Fata inzembe ziri hagati y'ibihumbi bitatu mu mbabarire impitirizo ibihumbi bitatu n'ibihumbi bitanu biri ahantu umbwire ngo wakandagira mukagenda. Inyamaswa igerageje gukubitaho ubuzuru amahembe arakijomba cyangwa se ayo mahwa arakijomba. Amahwa menshi ari hagati y'ibihumbi bitatu n'ibihumbi bitanu abatwikiriye umugongo akaba afatwa nk'uruzitiro rushobora kwikingira inyamaswa iyo ari yo yose tutitangiye n'intarengi n'ingwengi n'iki igerageje yose ishobora kwisanga ifite bayiteye cyangwa se ikinyogote cyayiteye aya mahwa. Ikindi kandi ugomba kumenya kuri aya mahwa rero cyangwa se kuri aya mahembe ntabwo ni bita mahembe kuko ku namahwa birashinze ni nk'amacumu. Nyamuneka nyarukira kuri page ya Facebook urebe ibyo ndimo kukubwira. Hariho amafoto, hariho ifoto rwose. Ni ukuvuga ngo iyo nk'inyamaswa igerageje gushaka kukirya gihita gishwandarika ya mahwa, inyamaswa yagerageza gukubitaho kikayijomba mu kanwa, ku mazuru, ahantu hose igatangira kuvirirana. Muri ya mahwa rero ntago ari kujomba gusa, ya mahwa ubwayo aba arimo ibyo twakwita ubushebwe cyangwa se ubumara buryana. Iyo kigusharo cyangwa se kikwishe ushobora kwirwa wishimagura mbese ukabura amahoro hakaba habyimbirwa rimwe na rimwe ukaba washobora kuba byanagutera kanseri nimba ufite nk'ubundi burwayi warusanganywe mu mubiri kubera ko ngo aho hantu urimo gushimagura uko hashimagura uburyo ubumara bukozwe muri aya mahembe sinzi kundi bisobanure mu buryo bwa gihanga ariko abahanga mu bijyanye n'ibinyabutabire hari icyo bagaragaje ari harubyo babiye bagenda babisobanuramo. Aya mahembe ngo iyo bitewe n'ubwoko bw'amaraso yawe cyangwa n'ubwoko bw'ibinyabutabire byinshi bikuri mu mubiri, urugero nka fer uziko bakunda kuvanga ababyeyi ngo mujye murya ibishyimbo birimo fer nyinshi, buriya ngo uramutse ufite fer nyinshi bigahurirana n'uruhande rw'ibinyabutabire biri mu mahembe cyangwa se muri aya mahwa y'ibinyogote, ahantu icyo kinyogote cyakwishe ngo birashoboka ku kigero cya 78 n'ibice bitandatu ku ijana ko aho hantu hatazigera hakira, ashobora kuzakomeza hakava ngo ntago hazigera hakira. Rero habayeho nk'ikintu gikanga ikinyogote cyangwa se gituma ikinyogote kigira ubwoba kigumva gishaka kwicungira umutekano rwa ruzitiro rw'amahwa, ryatsinda rya bya bihwa biri ku mugongo warwo birazamuka bigashinyika neza ku buryo nta hantu ubona wahera. Nimba muzi dendo uburyo iyo ibonye ikintu kiyikanze uburyo ishwandarika amababa yayo ikabyimbikangana umusozi. N'ikinyogote rero nacyo ni nk'uko nguko bijya kugenda, uretse ko cyo kiba kitabajangaritse amababa ahubwo kiba cyajangaritse ibintu bimeze nk'amacumu bisongoye bya hatari bisongoye ku buryo nawe ubwawe cyakujomba. Ni amacumu cyangwa se amahwa asa neza cyane ababengerana arimo amabara y'umweru n'umukara. Njye najyaga nkiri umwana mutoya najyaga mbona iwacu bakayataka ahantu rwose kwa yari ukabona ni meza, nanone kandi ukabona abakobwa bakundaga kuyakoresha bari mu kuboha ukubaha kwa kundi baboha utuntu tw'utunapero twa dukapo abana tw'ubudodo abana batwaramo ibintu ku ishuri. Akenshi iyo ubonye iryoha ushobora kuryifashisha mu mirimo myinshi itandukanye cyane cyane y'ubudozi cyangwa se gutaka inzu yawe. Reka ngarukira ahangaha mbanze nakire abantu babiri ku murongo wa telefone hanyuma nsome n'ubutumwa kubera ko nzi neza ko hari benshi bansabye ngo uzatubwire ku kinyogote. Ndabeshya se, hari abantu benshi bansabye ko tuganira ku kinyogote uyu munsi nubahirije isezerano. Reka mbabwire ikinyogote. Energy Radio, alo. Alo. Oui. Mwiriwe neza.
Ngo witonde rere he. Nitwa Claudine Mirenga Tangabo. Yego Claudine. Njye avuze kuri icyo kinyogote. Yego. Yose nibyo kuko ndi umwana narakibonye. Oh, warakibonye nawe wagize amahirwe ko kibonye. Narakibonye amaso ku yandi. Hari umupapa twari duturanye akirukaho. Yego. Imbwa zo zikivumbuye zikirukaho mpaka zikishe ariko zakishe ziri hafi nazo gushira kubera ayo macumu. Kubera amacumu. Yari ndwanyi kurusha izindi niyo yagitsinze iracyica barakibaga barakirya. Barakirya. Rwose n'ayo macumu twajyaga tuyakinisha tuyafata mu ntoki. Wow, Claude ntago wariyeho. Oya. Iwaki ntabwo turya inyama. Ntabwo murya inyama. Ubwo byari nk'umuhe mwe ukibona byari nk'umuhe mwaka. Ni 2004. Muri 2004. Kuko ubu ndi umubyeyi. Yego. Urakoze cyane Claudine. Yego murakoze. Urakoze cyane. Ati Claudine ati rwose ibyo uvuga nibyo kubera ko ndi umwana muri za 2004 araho nakibonye. Imbwa zikirukankaho zakisha ariko nazo ziri mu marembera. End radio allo. Allo. Wi mwiriwe neza. Meze neza ndi. Meze neza, wowe meze gute? Neza cyane, ndi mu bumara. Yego. Ndi gitera. Ni kuba nego se gitangaje cyane. Kiratangaje gute muvandi? Babona igice nyine. Tora kwisi nyamaswa. Gikoresheje amacumu. Gikoresheje amacumu yacyo. Ikindi cyanahangaje ni ubugizi fiti ibiro bikeya kandi. Ndiye nyibonye ku mafoto mbamo na wajya ni kinini ku bitaro. Hari igihe ushobora kubona ari kinini bitewe na ya macumu ahagaze. Eh. Eh. Ufite itangana nk'uko kwavuye. Ni gitoya ubwoko bunini bugira ikiro kimwe na n'amagarama 568. Ndifumba gitangaje cyane ariko si ubu ngubu mu Rwanda baracyahavara kandi nabo ni nakibona nari turaza kubigarukaho rwose humura. Tugire n'ubuke cyororoka cyane. Ndabikubwira humura rwose. Abakirikane sawa, urakoze cyane. Amahoro y'Imana nabane na kuri twese muvandi. Sabe singi sangu ravugana na muhanuzi kumwe no karuza byangavo. Yego. Kazi sata tsagwa ikaze mu kiganiro inhera y'ingazi. Yego. Sabe sene zindi no kumpa uko kinyago te kibayeho. Uko nabo nari nabo ngena nari nzi nabo nzi na sai. Dore numva gahano bari yemenge baragindwa gatere kirya kimeze n'ikinyogote. Babituka. Eh baragindwa bari kubinge bisobanu kugana cyangwa kumenya ko cyo giye ahantu kare. Eh. Izo kona cyo giye ngena nari sakara n'isanzwe. Yego. Ari ko kapitan. Nimbe je kundi gisobanu. Numva baramba baje kapitsa. Aho bitama cyo kuzakibona amaso ku maso. Iyo kujya kandi cyo kaza kafite amaso. Ego. Nana kandi gatanga kabisa ni byiza cyane kubashimira ibintu byiza mudahoma kutugezaho. Ego. Tukamenya byinshi tutari tuzi. Ubu mbuye na cyo mwumva benshi bakuba namenya ngo ni kipfuko yagisobanuye. Kabisa mwakoze turabashimye kunoza igihe mugoroba mwiza turagukiteza yombi ndagukuraho. Urakoze cyane muvandimwe. Kabisa nzo ko hano byangabo tuteretseho kabisa. Abantu bo mu byangabo ndabashimira cyane. Sawa. Ati njyewe nababazwaga nuko bajya ati mbabajwe nuko bajyaga bakintuka
bakanuka ngo dukoreba nk'ikinyogote mu butumwa bugufi nk'uko nabasezeranyije uwitwa ambassadeur Brigitte Kajihanga tumugoro wa mwiza nkindura suzwe n'intumwa ya rubanda Jean Claude tuyiramye ku Kajihanga bakunze kwita Brigitte tindabumvira ku Kajihanga burera mu murenge wa Nemba mu dugudu wa Karyango nta gushidikanya iki kiganiro kiratwubaka cyane nk'abanyeshuri biga MCB hano ku Kajihanga turi kumwe cyane ni byiza rwose abanyeshuri ndabakunda cyane bitwa Bella Kabanyana ati muraho neza abanyamakuru dukunda tubahaye ikaze urakoze cyane Bella yitwa Emma Official mu butumwa bwe burebura ati uraho neza nkindi Patrick wamfura we komera cyane ubwo ni wa muhungu ugukunda ugukumbuye ugutashyugoza ku mutima Emma mu Gitega n'ukuri hano mu Gitega twagwaye ikaze mu kiganiro inkera y'ingagi gusa noneho usobanuye ikintu nakundaga kugirira amatsiko ati none se ubwo ikinyogote cyangwa se ibinyogote bigira ubwoko bungahe ko ibyo mbona biba bitandukanye none se nabyo bigira umuryango cyangwa buri kimwe kirwanaho ati mbabarira umbwi ireni Emma mu Gitega bifuriza ineza n'amahoro bikomoka ku mana umuremyi w'ijuru n'isi mugira ijoro ryiza ndabakunda cyane iki ibibazo byose ubajije biri mu buryo nateguye kugusubiza rwose nkumura yitwa Labane wo mu Rwungo ati mwiro neza nkindi Patrick ntihabe inshuti Labane w'inyaruguru ahitwa mu Rwungo gusa ndabumvira inyagasambu twagwaho ikaza mu kiganiro inkera y'ingagi n'userwa inyabuzima ni mutubwira ubwiza bw'ikinyogote tuguteze yo mbitura kwemera cyane yitwa irya mukuru Jean Damuru ati wirwe neza nkindi Patrick ni irya mukuru w'Utaro nyamicucu turi kumwe nta gukubaganya urushinge rakoze cyane Sylvestre turi niragira ati ndabumvira hano burera gitovu musasa shyamba kabisa twagwahaye ikaze witwa Rui Machachal ati turi kumwe mpaka birangiye ni macacari ndabumvira hano Nyamagabe mu murenge watari mu kagari ka Nkumbure turi kumwe urakoze cyane hanyuma yitwa Frederic Maniriho Gisa ati mwiro neza nkindi Patrick ni Frederic Gisa umudugudu wa Mutuzo mu kagari ka Rugisha umurenge wa Nkotsi ati wakoze cyane tugezeho amateka y'ikinyogote ese mu Rwanda hano biraboneka mbere yuko ndengahanga hareka nkubwire ngo yego rwose birahaboneka ariko se bisigaye kuwuhe mubare bisigaye bingana gute sigara wibaza ibyo mu Rwanda birahaboneka birahaba ariko se biba hehe bingana bite umubare wabyo ese kuki bitaboneka alo energy radio alo wewe neza nyende Patrick komera cyane Meze mute. Meze neza nta kibazo. Ni mani zabaye mu kivuruga. Yes mani zabaye. Kagari ka rye mu mudugudu wa Ruranga. Yego. Irimira cika. Uvuze ngo? Energy adalo. Winda kumva neza. Ndemanda wabwira. Yego. None ya nyamanswa Muzambwire Ego Kungwe Ingwe tuzayigaruka muvandi Arashaka kumva kungwe ne byinshi gusobanukirwa byinshi kungwe ariko reka mbabwire nongere nsoma ubutumwa bukeya kuko navuze ko uyu munsi nta gitekerezo cyacunyuze kuri page yacu ya Facebook ndi bugitahe ntasomye nta na kimwe rwose yitwa Emmy Mafieri atamahoro amahoro nkindi Patrick ni wa mukunzi wanyu Junior Mafieri Emmy Musanze yitwa Gashaki tukabaye ikaze mu kiganiro inkera y'ingagi n'usubira rw'inyabuzima dusobanukirwe na byinshi ku nyamaswa y'ikinyogote ati gusa ndumva kubaho kwabyo bimara igihe gito ku isi tubwire ibyana bibyara ibiro biba bifite unatubwire icyo byaba bimariye abantu mu buzima busanzwe ati mbese nkindi bitunzwe n'iki murakoze cyane ni Emmy Mashfieri Gashaki ibibazo byose ndaza kugenda mbisubije humura ariko mbere yuko wenda nkomeza n'ibindi bibazo reka ngaruke ku ngingo yacu arimo abatubajije cyangwa se bakirimo kwibaza niba ubwoko bushobora kuba hagana hehe ikinyogote gishobora gutura ahantu henshi hatandukanye haba mu butayu ibinyogote bishobora kuhaba haramoka ashobora kuba mu butayu ushobora kugera mu mashyamba ukahasanga amoko runaka y'ibinyogote aba mu mashyamba hari ubwoko butuye mu butayu ahantu hagwa imvura nkeya urugero nko mu bihugu bya Aziya
hakaba ibinyogote biba muri Afrika, ibiba ibingo byo muri Afrika usanga akenshi byibera mu mikenye, mu mashyamba ndetse no hirya no hino mu mihanda, mu mihanda yo mu mugi rwose ushobora kugera gutyo gakubitana n'ikinyogote rimwe na rimwe ukaba nta gukizi cyangwa se ntago rusanzwe kizi, ariko bikunda byabahana hariho hose kuba kuba bizirira bishakisha udukoko byarya. Gusa nkwibutse ko byakugora kukibona ku manywa. Ikinyogote cy'ikigore iyo gikuze cyakindi nyine kigeze igihe cyo ubusanzwe kibyara ibyana bine hagati ya bine na birindwi inshuro imwe. Ituri imwe rwose ishobora kubyara ibyana biri hagati ya bine na birindwi, kandi nibura gishobora kubyara inshuro imwe cyangwa ebyiri mu mwaka. Birashoboka ko gishobora kubyara mu kwezi kwa kane kikazongera kubyara mu kwa cumi na kumwe, ariko hagati kikabyara abana aho ngaho nyine muri uyu rugo rubyaro niko nabyita ibyana biri hagati ya birindwi na bine. Icyana iyo kivutse, icyana cy'ikinyogote iyo kivutse, kikivuka ku kanya kiba gisa na nyamwihina y'umweru, muzi nyamwihina cyangwa se ingonokera, kwa kundi kiba gifite ibintu by'ibihiru ukuntu utamenya ngo ku mutwe ni hehe, ku kibuno ni hehe, mbese ruba rubyibushye cyane ku buryo byakugora kumenya ngo bimeze bite. Kiba gifite kiba kibyibushye kandi cyorohereye cyane ku buryo ubona ngo kimeze nk'ikirimo amazi, bya bindi twoze tuvuga bimeze nk'amahwa ntago yabyagakomeye, bimeze nk'utuntu turimo nk'amazi. Sinzi imba burigeze gupfura inkoko cyangwa se ikindi kintu ugasanga hari nka ahagombaga kumera ibaba, hari akantu k'umweru kashinzemo kameze nk'akababa gakiri gatoya ariko k'umweru korohereye. No kuri ku kinyogote rero ya mahembe yabyo iyo kikiri kibwana kikiri gitoya kiba gifite muri bya bihembe haba hameze nk'horohereye cyane, hameze nk'harimo ibi amazi. Mu gihe cy'umunsi umwe rero icyo kinyogote kimaze kuvuka, umunsi umwe rwose ntago birenza, rwa ruhu rw'akana k'ikinyogote rutangira gusa n'urugenda rugabanuka, hanyuma hagasigara akantu kagahu kererana ari nako kaba kariho twaduha. Gusa ikinyogote cyose kivukana uduha 150, twatuntu tuzahita ya mahwa nakubwire hagati y'umbi 3 n'umbi 5. Ikinyogote ku mubiri wacyo kivutse kiba gifiteho uduha tugera ku 150, yego tuba tukirimo amazi ntago tuba tubabaza cyangwa se kakujomba, kaba korohereye cyane ku buryo wanagapfura kagavuho mu buryo bworoshye. Ikinyogote kigeze igihe cyo kubyara cyangwa se cyo gutangira kororoka iyo cyujuje nibura imyaka igera kuri 3. Iyo gifite imyaka igera kuri 3 nibwo kiba kimaze gukura ku buryo cyatangira kororoka. Ni mu gihe ubuzima bwacyo bwose kuva kivutse kugeza gipfuye kibaho kuva ku myaka iri hagati y'3 kugeza kuri 11. Hari bishobora gusazira 3, 7, 10, ariko ubwoko buramba cyane bugeza ku myaka 11. Hanyuma rero iyo kirimo guhaka cyangwa se iyo kirimo kororoka, igihe cyo guhaka kimara iminsi iri hagati ya 31 na 42, ni ukuvuga ni ukwezi kumwe cyangwa se ukwezi n'igice nibura, nibwo nicyo gihe kimara gihaka cyangwa se reka tubyite ko kiba kibwegetse. Simbizi, sinzi kiri ururimi ndi bukoreshe, ni hagati yo guhaka no kubwegeka, aho ngaho ni iminsi ya 31 kugeza kuri 42. Imyaka yo kubaho ni hagati y'imyaka 3 na 11, hanyuma igihe gitangira kororokera kiba kimaze kugira nibura imyaka 3. Ubwoko bw'ikinyogote butoya bushobora gupima ibiro ikiro na 400, ndetse kikaba cyagira mu mbabare ikinyogote gishobora gupima ibiro ikiro kimwe na 400. Bene icyo ngicyo kingana gutyo rero gishobora kugira uburemere bw'umubiri cyangwa se ibiro uburebure mu mbabare uburebure bugera kuri santimetero ziri hagati ya 30 na 45. Ariko hari ubwoko aramoka amwe namwe aba ari utunyogote dutoya cyane tudakura ku buryo ashobora gupima amagarama agera kuri 45 cyangwa munsi yayo, hamwe n'uburemere bw'umubiri buri hagati ya n'uburebure bw'umubiri buri hagati ya santimetero 9 na 15, kaba ari gatoya cyane pe. Ahangaha tugeze n'uho biryoshye rero. Abahanga muri siyanse bavuga ko ikinyogote, ibinyogote ibingibi tubona buriya ngo ni ibisigisigi byaturutse ku bwihindurize bw'ibindi binyabuzima byigeze kubaho mu gihe cyahise biza kuzima. Icyo gihe cyahise rero abahanga babyita ko cyitwaga, hari igihe kigeze
arije isigize mu gihe kitwaga Eocene. Eocene rero ni gihe isi yabayeho mu myaka miliyoni 56 kugeza kuri miliyoni 33 n'igice. Iyo myaka ubaze guhera mu nonaha ugasubiza inyuma ukabara ukageza kuri miliyoni 56. Icyo gihe nicyo bita Miocene. Muri icyo gihe rero ngo habagaho ubwoko bw'ibindi binyamaswa cyangwa se bw'ibindi binyabuzima bigaragaza ko byaba ari byo byakomotseho ibinyogote tubona. Gusa ibinyogote tubona muri Aziya uyu munsi wa none bigaragaza neza ko bishobora kuba byarakomotse kuri ibyo binyogote byo muri icyo byo muri ibyo myaka ya za miliyoni 36 n'ibice 9 kugeza kuri miliyoni 55 mu gihe kitwaga Eocene. Ibingibi ibinyogote bikunda kugaragara muri Aziya bihuza utunyangingo n'ibyo binyogote byazimye cyangwa se ibyo binyabuzima byazimye mbere. Nanone mu kindi gihe kitwa Oligocene, ni ukuvuga imyaka iri hagati ya miliyoni 26 ishize kugeza kuri miliyoni 33 n'ibice 9 zishize, ni igihe kitwaga Oligocene. Bigaragara ko abahanga muri siyanse mu rusobe rw'ibinyabuzima bagaragaza ko ibinyogote muri Afrika aribwo hatangiye kugaragara ubwoko bw'ibinyogote. Hari ibinyabuzima byazimye muri iyo myaka. Muri iyo myaka rero muri Afrika, imyaka miliyoni 36 n'ibice 9 kugeza kuri 23 ishize, ndi kuvuga yashize yarangiye, urumva turi muri 2024 nyuma yaho Yesu avukiye. Uhereye aho ngaho ugasubiza inyuma izo miliyoni zose, wakwisanga muri Afrika y'Amajyaruguru mu gace ka Mediterane haragaragaraga ubwoko bw'ibinyabuzima bijya kumera cyangwa se twakwita ko ari ibinyogote muri iyo myaka. Noneho ikindi gihe ni kitwa igihe kitwa epoque Miocene. Miocene ni indi myaka ya ni kindi gihe kigize kubaho cy'imyaka hagati ya 2023 kugeza kuri miliyoni 5 n'ibice 3 mu myaka ishize. Urumva byari bitangiye kugenda bitwegereza. Nanone hari ibinyogote ngo byagaragaraga muri Afrika iyi ngiyi tubamo. Urumva harukunze tuvuga ngo mbere ya Yesu songe byari bimeze bite, ngo none se ngo mu myaka y'igihumbi kimwe za 1900 ngo byari bimeze bite. Uko turimo kubara iyo myaka muri icyo gihe urumva nk'abantu bavuga ngo ngabanga ngo bavutse muri mu gihe cy'imyaka iyi n'iyi, ngabantu bavutse muri za 70, ngo muziki wo muri za 70, ngo filime zo muri za 70, ngo ibihingwa byo hambere. Uko nguko tugenda tubara ibihe, ni nako ni wumva nk'ubwiye ngo miliyoni 33 imyaka miliyoni 35 miliyoni 56 miliyoni 23 wumve ko ari igihe kigeze kubaho, nubwo ubishyira mu mutwe ukumva ntago uri kubikurura neza, ariko ni imyaka yigeze kubaho. Abahanga rero bakoresheje icyo bita carbone 14, ubutaha tuzashaka abantu muri yungura ubumenyi badusobanurire carbone 14, kuko niyo twifashisha turimo kumenya ngo ese iki kinyabuzima cyaba cyarabayeho mu myaka runaka ishize. Ese aha hantu haba harigeze guturwa n'umuntu, bakoresha carbone 14 ukabasha kumenya ibyabaye mu myaka myinshi ishize. Ku bintu bitangiye kuvamo ishurira ndabigirane. Ni munsekeje niko mba nisanze ngomba gusobanura neza rwose kugira ngo ubashe kubasha kumva ahantu iyi myaka, ibi bihe byitwa ngo ni Oligocene, Eocene, bya Miocene, ni imyaka yabayeho mu myaka za miliyoni ishize mbere y'uko twebwe tubaho. Habagaho rero ibi binyabuzima muri Aziya, habagaho mu myaka za miliyoni 50 byaragaragaraga ko hari ibinyamaswa byazimye umunsi none bitakiboneka, byari bigize ibyo twakwita nka ADN cyangwa se inkoko ubwihindurize kugeza ku kinyogote turimo kubona uyu munsi wa none. Ikinyogote ni imwe mu nyamaswa y'indya byose ifite uburambe hagati y'imyaka 3 kugeza kuri 11, ikaba yagira uburemere biturutse ku bwoko bwacyo. Reka dufate urugero, hari ibinyogote bizwi nk'ibyitwa Hetrix africostralis narumiwe. Ubu bwoko bwitwa Hetrix africostralis, ubu bwoko bw'ibinyogote buboneka ahantu hose uretse mu muhora wo ku nkombe z'ubutayu bwa Namibia. Ahandi hose ubwoko bw'ibi binyabuzima bw'ibinyogote byitwa Hetrix africostralis bishobora kuboneka ahandi hantu hariho hose uretse mu gihugu cya Namibia. Mu butayu bwa Namibia niho honyine udashobora kukibona. Ubu bwoko ingore cyangwa se ikinyogote cy'ikigore nicyo kiba ari kinini ugereranyije n'ikigabo. Kigira umubiri utwikiriwe n'amacumu maremare abasha kwihina ku buryo rwose ushobora kukarebuka ukabona kararyamye kameze nk'umusatsi babinditse, kandi agaherwa
n'agace gato ya mahembe aherwa n'agace gato ya gasongoye. Aya mahembe rero arekurwa igihe cyose kinyogote cyugarirwe n'umwanzi cyangwa se kiri kwirwanaho mu buryo bwa ari bwo bwose. Ibinyogote nkuko nabikubwiye birya ibintu bitandukanye, hari igihe hari bishobora kurya ibimera byo mu butaka, imizi, imbuto, ibishishwa by'imineke cyangwa ibindi bintu, intete ziboneka n'ibindi bisimba biba byapfuye. Nkuko nabikubwiye imbeba, inzoka, udukeri, bene utu tuntu twose ikinyogote kirabirya, niyo mpamvu tuyita indya byose. Niyo mpamvu ibinyogote bikunda kona imyaka ahantu rwose nta iyo bibona nta nkomyi zihari, bikunda kwirira imyaka. Ibinyogote bikunda guhekenya amagufwa y'ibindi binyabuzima biba byarapfuye. Ntibikunda kunywa amazi, buri kinyogote birakigora kunywa amazi, kandi akenshi bikunda gufatwa mu mitego iba yatezwe n'izindi nyamaswa iba yatezwe kugira ngo ifate izindi nyamaswa n'iyanyama. Urumva nimba ushaka kwica nk'igipusi cyakurimariye inkoko, ugitega wenda nk'umushwi wapfuye. Kubera ko ikinyogote cyahanyuze kigendera mu buryo bwacyo butoya, kikajya gufata kuri wa mushwi. Nuko ese haracyari ibazo mwifuza kumbaza, reka nongere mfungure umurongo wa telefone, ariko ngenda nabivanga no gusoma ubutumwa nkuko nabibasezeranyije. Uwitwa Tuyubahe Manuel atibure neza nkindi Patrick, nk'ibisanzwe Tuyubahe Manuel burera gitovu musakira, twagoye kaze ati none se ikinyogote kirarira amagi koko? Oya, ikinyogote kirahaka, kigira kirabyara. Emmanuel sugira ati uraho neza nkindi hano irusasa, twagoye kaze ese kunumva ikinyogote gikaze? Witwa Abatista Uncle Austin Elia timwire neza nkindi Patrick Ntoheri abakunze kwita mwana funzi, ubusobanukiye neza ikinyogote ari kumanza ngumanza bari ubumenyi bw'isi. Ntabwo numvise ikibazo umbajije neza. Witwa Ivan Byangabo ndaziramiye ati yewe ndumva rwose ubuzima bw'ikinyogote butangaje cyane hano mu mudugudu wa Rusambu akagari ka Murango turi kumwe. Bireme Siraji ati ko numva ikinyogote kirenze ariko narakiriye kabisa, kiryoha kubipe. Ahubwo ikinyogote gishobora kumara igihe kingana gute? Nagusubije nagari wenyine wakiriye, ndaje guhamya. Yitwa Habumugisha Claude ati mwiriwe neza, turi kumwe hano Yaunde, dukunda ibiganiro mudahwema kutugezaho everyday. Murakoze. Mutesi Prisca ati ikiganiro cyiza cyuzuye ubuhanga no kubungabunga ibinyabuzima ni cyiza, ariko twe turi gukoresha interinete ntago turi kubasha kubumva neza. Oh Prisca, nago uri kubasha kutwumva neza kubera kuri gukoresha internet. Uyu munsi wa none internet ifite ibibazo byinshi muri Afurika y'Iburasirazuba, nkuko byatangajwe na RURA. Hari ibyangiritse mu imiyoboro ya internet yangiritse iri mu nyanja y'Abahinde. Mukomeza kwihangana, ariko niba urimo kucyumva kumva bire gucikagurika, wihangane. Ku munsi w'ejo mu gitondo rwose mukanya gato ya iki kiganiro turaba twamaze kugishyira kuri YouTube channel ya NHFM TV, ushobora kuzajyaho nejo ubundi kongera ukacyumva nimba wagikunze cyangwa se niba cyagucitse wumvaga bicikagurika. Niba wakoreshaga radio nyamuneka no kuzindukira. Tuyizere Olivier Diamond ati ni Tuyisenge Olivier Diamond ati hano Imariba turi kumwe, Philippe ati turi kumwe hano Nyamagabe mu Bireka, Eric Viklam niyo nsenga mwiriwe hano mu bisate mbateza amatwi, abantu mu bisate ndabasuhuje. Byiri Oja ati nkindi mwiriwe n'ibyiringiro hano Musanze Kinigi, iyo nyamanswa ni igendana amacumu ehe. Yitwa BBM Celine ati ewa nako numva ikinyogote gikazira, ntabwo narinzi yuko kugikora, ntabwo narinzi uko ugikora, uko gikora warati mise nyitinya. Tuyubahe Burera Musekera tumwire nyindi Patrick hano Burera Musekera, none se nkindi ari amahwa y'ikinyogote agira santimetero zingahe? Ati ko mbona amafoto ari kinini, ntawabikeka ko gipima magarama. Ni ushobora kubona ari kinini, ariko zirikana ko gifite amoya cyangwa se amahembe ashobora kukitubura. Nakubwiye umubyimba cyangwa se ingano y'umubiri wacyo, ntabwo nashyizemo amahembe. Amahembe nayo ndaje nkusobanurire ukuntu areshya. Dalo. Nejule de alo. Oui. Nze neza nyine Patrick. Meze neza, witwa nduherere hehe? Ubwo none twamutse mu ngi wa gacaca. Yego.
mudugudu wa nuwakaramu bwo ni intumwa ya rubanda Nshimiyimana Olivier. Yego. None si ubwo ngubwo ehe ikinyogote ayo mahwa aba gifite bigeraho akagishyiraho burundu akongera akazane iyo kirimo nko kwirwanaho iyo kirimo nko kwirwanaho ashobora gupfuka akavaho akaba yagenda mu gihe gitoya hakaba habasigaye utundi tuntu tumeze nk'umusatsi tukiri dutoya utwo ngutwo rero batwita pipilaye nitwo nyuma y'igihe runaka duhita twongera tugakura tukagera kutwa twabasha kureshya na santimetero ebyiri n'igice z'uburebure tukongera tugahinduka amahembe cyangwa se ayo macumu mbese nk'uko bakogosha nawe ejo cyangwa ejo umusatsi kongera ukagaruka yego noneho ego ikindi gihe cyo muzadusobanurire imyaka imbwa imara ku isi imbwa tuzabigarukaho rwose aba ntari babantu bose bicitegerezo bagubwe neza kabisa urakoze cyane wari utubajije bati ese ari amahembe areshya gute ari hagati ya santimetero ebyiri n'igice kugeza kuri eshatu z'uburebure aba ari karekare ntago nabonaga ari karekare cyane ariko nibura aho ngaho kaba niko kaba kareshya bitewe nanone n'ubwoko ntago ubwoko bwose bureshya ndi kuvuga wenda nk'ubwoko bwitwa izororwa mu rugo hari ibinyogote bikunda kororwa mu rugo nibyo bishobora kugira uburebure bwa santimetero nibura hagati y'eshatu na y'eshatu na y'ebyiri n'eshatu ariko ubwoko buba mu gasozi cyane cyane muri Afurika ngo bushobora kugira santimetero ziri hagati ya 22 na 28 akari agacumu gashobora kugira uburebure hagati ya santimetero 22 na 28 kuri ibinyogote biba byo muri Afurika ibyo muri Afurika nibyo usanga bifite uburebure bw'amahembe menshi uburebure buri hejuru cyane mu gihe ahandi usanga bufite nibura santimetero 2-3-4 gutyo ariko kandi nibura uburebure bw'aya makwirizi cyangwa se aya mahembe kubyo mu gasozi ni santimetero 22 kugeza kuri 28 niyo mpamvu nyine nkubwira ngo ushobora kugifata ukaba wakidodeshamo kwa kundi abakobwa bafuma ni uko babyita gufuma yego cyangwa se ukaba wanagakoresha nk'uko abashinwa bajya babukoresha barimo kurya Jezelo. Mwiriwe neza. Amahoro amahoro. Amahoro kuri twese. Urabyumva ni Cecile kana k'Imana nikuze. Yego Cecile. Wakoze cyane rero kutubwira ku mateka y'ikinyogote. Umeze neza aho ngaho mu rya bazira. Tumeze neza turashimye Imana nta kibazo. Nari ndi kugushimira ati wakoze kutubwira ku mateka y'ikinyogote. Urakoze cyane Cecile. Yahuko nahise nibaza buriya n'icyo kinyogote kigira ukwezira ntabwo kigira ukwezi ariyo matsiko nari mfite niyo matsiko wari ufite ndaje nkubwira uburyo cyororokamo humura dore ni uko mba n'iminota yatujyanye ariko hari n'utundi turumba ntarakubwira ubwo ugomba kumenya ku kinyogote ntacyo ubwo ukatubwira n'igihe nyine kimara ku isi yego utuntu n'utwo ngubu twameze urakoze cyane ndabatubuza kudusi buriya nawe agiye kugira ngo turisimu urakoze cyane ati Cecile ari mu rya bazira ati ese cyororoka gute kigira ukwezi nk'uko wabitubwiye ku ngagi oya ikinyogote ntabwo kigira ukwezi ahubwo kigira igihe cyo kuba cyajya mu burumbuke kwa kundi kimara amezi runaka ikinyogote kibana n'ikigabo n'ikigore ntabwo bijya ntabwo kiba cyonyine noneho hari igihe muri iyo mibanire aho bigenda nabikururukana bigenda ari bibiri bibiri hari igihe kigera cyo twavuga ngo ni igihe cy'uburumbuke ni igihe cyo kuba cyabangururana byabangurirana mu mbabarire icyo gihe rero nibwo ibinyogote bishobora guhukora imibonano mpuzabitsina bikaba byabasha kororoka imyaka kibaho rero nakubwiye ko ikibaho imyaka myinshi kidashobora kurenza 11 mu gihe kibaho imyaka mike gishobora kugeza nibura kuri 3 amasaha ari kugenda amfata ubutumwa burimo kugenda bumbana bwinshi ubuse nkora iki ndeke iki koko ene je de alors
Nindi nindi. Karame karame. Nita jari kure katugeshine nini amasire nindi sisi. Yego. Watuji kinyogote kisivuka kiwakile hagati kile kine na magrama maganane. Iyo kikivuka. Ako nisivanuriye kinyogote kinini. Icyo ngicyo wumvise ahubwo nicyo kinini kuko iyo kirimo iyo kirimo kuvuka kaba ari gato cyane kubera ko ushobora no kugatanu ntago byakugora kugatandukanya n'utubeba dutoya. Iyo kigenda gikura rero bitewe n'ubwoko bwacyo hari gishobora kugira ibiro 150 mumbabarira amagarama 155 cyangwa se kikaba cyagira ibiro ikiro kimwe n'amagarama 400. Murakoze cyane namwe. Turi kugenda tugera ku musozo kubera ko tumaze kugera ku isaha y'isamu ya zirenze 57:57. Ikiganiro ni inkera y'ingagi n'urusobe rw'ibinyabuzima. Ni ikiganiro kidufasha gusobanukirwa ibinyabuzima bitandukanye, tukaba twabaho twiga kubana nabyo. Kurumva ko abenshi ntago twari tuzi iki kinyabuzima, ariko ubu birashoboka ko ukibonye wakwiga uburyo ubana nacyo, wamenya uburyo ukigendera kure. Ikinyabuzima rero kitwa ikinyogote kigabanyijemo amoko 17, n'amoko ushobora gusanga mu Burayi, muri Afurika ndetse no muri Aziya hirya no hino ku isi. Ikinyogote kirya ibiryo hafi ya byose, akenshi harimo ibishishwa by'ibitoki cyangwa se amababi, kirya ibinyenzi, kirya ibikeri, kirya inyoni, kirya abana b'inzoka, kirya utwana tw'inyoni, kirya amagi y'inyoni n'imbuto, kirya mbese ibyo byose. Ibyo byose rero impamvu kibirya cyangwa se akamaro kabyo mu rusobe rw'inyabuzima, ibyinshi muri ibi ngibi turamutse tudafite ibinyogote bishobora kurya amababi y'ibiti yaguye hasi, kurya amagi y'inyoni yapfuye, kurya inzoka, kugabanya umubare w'ibikeri, kugabanya ibinyenzi, kugabanya n'ibindi bintu byose dushobora kwisanga ibinyabuzima bya ibyo ngibyo mvuze byose byabaye byinshi, bikaba byagira ingaruka ku rusobe rw'inyabuzima rimwe na rimwe, bikaba byagira ingaruka ku bantu, ku nyamaswa zindi n'ibindi. Niyo mpamvu rero Imana yagiye kurema irema urusobe rw'ibinyabuzima rugenda ruhererekanya agaciro ka buri kimwe. Buriya nitugaruka ku muntu uzamenya agaciro ka muntu mu rusobe rw'ibinyabuzima. Nitugaruka ku mbwa uzamenya agaciro k'imbwa mu rusobe rw'ibinyabuzima. Nituvuga ku mazi uzamenya agaciro k'amazi mu rusobe rw'ibinyabuzima. Niba nkunda kukubwira nti urusobe rw'ibinyabuzima rwabaho tutariho, ariko twebwe ntago twabaho rutariho. Reka mbashimire, mbifuriza kugira umugoroba mwiza, tuzongere guhura ku itariki ku munsi wo kuwa kane. Nitwa Nkindi Patrick, bye. Era inga.